Umunsi mwiza bakunzi ba EM Sport TV, akaba ari amakuru y'imikino agiye atandukanye agenda bageraho. Twatumaze igihe tutabagezaho amakuru y'imikino ashyushye, ariko murabizi ko ari urubuga rwanyu rwose musanzwe mukuraho amakuru y'imikino ashyushye cyane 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 abagezweho mu makuru agiye atandukanye, haba amatransferi, haba mu makuru acukumbuye cyane makipe, ibigenda biyavugwamo byose rero ni kuri EM Sport TV. Iyi EM rero Sport TV tuzajya tubaganiriza nyine tubabwire byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero turaza kuba tubafitiye aya makuru agiye atandukanye. EM Sport rero nkuko tubabwira, EM Sport TV nyine nkuko tubabwira amakuru agenda agezweho cyane hano mu Rwanda, kaba tugenda tuyababwira agiye atandukanye. Mu ikipe ya Aisto Kigali, reka tuyivugeho nayo amakuru agiye yibayemo, ndetse no mu ikipe ya Rayon Sport hari amakuru agenda yivugwamo, yewe na APR Football Club nayo hari ibigenda bivugwamo. Duhere hano rero mu ikipe ya Aisto Kigali. Ikipe ya Aisto Kigali kuri ubu rero haravugwa amakuru atari meza cyane, ni amakuru mbere y'uko bagiye no kuba bahura n'umukino ubahuza n'ikipe ya APR Football Club. Iyi kipe ya Kigali rero kuri ubu ngubu amakuru arimo nuko ikipe amezi atatu arirenze n'agashahara gaheruka muri ikipe. Abakinnyi b'iyi kipe nyuma yuko batangira shampiyona ndetse na rukari, bari babanje kwemerera ukwezi kumwe bakemura akabazo dukeya, gusa amafaranga ya prime barayabonera ku gihe, ariko kuri ubu inzara iranunuma rwose cyane muri ikipe ya Aisto Kigali. Biraterwa n'iki? Nuko bivuga ko ikipe ifite ikibazo cy'imishahara y'abatarabona. Wakomanga mu bayobozi b'umujyi wa Kigali, b'ikipe ya Aisto Kigali bayobowe na Shema Fabrice ndetse n'umunyamabanga wabo Gasana, ntibarimo kubyemeza, ariko amakuru dukura ndani mu bakinnyi nuko bavuga bati ibibazo by'amafaranga bikomeje kuba ibibazo. Iyi kipe irategura umukino kuri wa gatatu igomba gucakiranamo n'ikipe ya APR Football Club, nubwo iherutse kwivugana Rayon Sport, ariko ubu ngubu ngo byabaye iyanga gukina uno mukino nta gafaranga. Mu gihe ba ikipe rero nk'abakinnyi nk'aba ngaba bitegura matches zikomeye, nibwo bagira gutya bakareba bakavuga bati reka twishyuze, kuko turangije imatch ikipe duhanganiye ku gikombe nka APR Football Club bishobora kuzarangira nta mafaranga tubonye. Kuri ubu rero abakinnyi b'ikipe ya Aisto Kigali barimo barishyuza uyu kipe ya Aisto Kigali ubuyobozi imishahara y'amezi atatu. Iyi kipe irutse gukora inama yiyemeza kuba yarwana, kuba yashaka igikombe cya shampiyona ya Kiburi, igashaka umwanya wa kabiri kugira ngo izabashe kuba yakosohokera igihugu. Kuri ubu rero ikitwa rero agashahara k'amezi atatu ikomeje kuba iyanga. Iyi kipe rero twabwira ko yari ikipe yari mu mashanwa ya CAF Confederation, yagiye izana abakinnyi bagiye bakomakomeye, gusa ariko si byo nyine biri mu ikipe ya Aisto Kigali. Harimo abakinnyi basoje amasezerano barimo ba Zidane, barimo ba Kalisa Rashid, bagiye basigaranwaho ibirarane by'amafaranga, ibirarane by'amafaranga ya rukritoma. Abakinnyi bagiye batandukanye n'abo bakame bose na rukritoma yabo bari bemerewe ntago barayabona, akaba rero nabo bari mu gutakamba bavuga bati ese ku gihe kirimo kurangira akaba n'amafaranga yacu muri mu kuduha bizagenda bite, ndetse no gutangira gutekereza sesita abakinnyi bazagura. Dore ko amakuru abakinnyi bagiye bamenya nuko iyi kipe ya Kigali imaze iminsi mu biganiro yifuza kizigenza ku kipe Rayon Sport witwa Luvumbu Eritsi, bavuga ati nayo twaba twamugura, bakumva amafaranga bamuha, ariko batekereza ko ikipe ubukene bw'umuma, nkuko ubushize baherutse kugenda bajereka n'umunyezamu Kwizera Olivier, bavuga ati twamugura kuri miliyoni 30. Ibyo rero byabaye impungenge cyane zikomeye cyane kuri ikipe ya Kigali, ivuga ko rwose agafaranga katari kuboneka ku bakinnyi, ariko bakumva irimo irarambagiza abandi hanze, bikaba rikomeje kugenda bizana urunturuntu muri ikipe ya Aisto Kigali. Tujye mu ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport Football Club niki kivugwamo? Rayon Sport rero ikigenda kivugwamo cyane cyane ikipe y'i Nyanza, ikaba iyi kipe rero ibarizwa mu Nzove. Kuri ubu uyu munsi wo kuwa mbere cyangwa se ku munsi wo kuwa mbere w'ejo bakoze inama y'igitaraganya. Iyo nama y'igitaraganya nyuma yuko batsinzwe n'ikipe ya Aisto Kigali, bareba ibyerekeye no gusuzuma intsinzwe ndetse na discipline z'abakinnyi zikomeje kugenda ziranga abakinnyi. Iyi kipe mu byo yasanze igomba gukina ikarwana no kurangiza ino sezo ikareba umwanya izabihagazeho, ariko ino sezo ntabwo bakirambije nk'abantu bashaka igikombe.
igikombe bo batangiye gutegura sezo itaha. Muri iyo sezo itaha baravutangaza ko abakinnyi bayobewe imbere na Imran barimo Rugwiro Elive, basore nka ba Soteri, abasore nka ba babanyarwanda ba Olivier Kwizera, rwose barabakinnyi batarambirijeho biturutse kuki kubera discipline yabo. Discipline yabo ngo irabarirwa ku ntoki, cyane cyane bavuga bati iyi discipline rwose ni kwakomeza kugenderaho. Abakinnyi barimo basugira Ernest bagiye bitwara nabi rwose ngo bashobora kuba barangiza amasezerano, cyangwa se bamwe banafite mu masezerano nk'aba Eto bakaherekwa umuryango bakaba barekurwa muri ikipe Rayon Sports. Rayon Sports igatangira gutekereza ku bakinnyi bato ifite ndetse n'abandi izagura ikongeramo ingufu kugira ngo ibubakireho. Muri abo bato barimo bitwa Kibungo, barimo bitwa ba Dolphin nk'umunyezamu, harimo abana nka Rudasingwa ejo watsinze igitego na ba Breze na ba Crema, abasore bato yagiyezana rero nibo ngo bivona igiye gushyiraho kazoza ndetse no gutangira kumubwira umutoza bwibuka sagatangira kubakoresha kugira ngo bagire icyizere ikipe Rayon Sports. Ariko ibyitwa abakinnyi ba star basugira Nest abo bose ntibarimo kuba babatera iyera, abandi nabo barimo kugenda batungwa agatoki n'abakinnyi b'abanyamahanga bo ngo badatanga umusaruro. Muri abo ngabo barimo Mambote, umusore baguze vuba avuye i Congo, uyu nawe barabona ko nta kigenda. Undi na ukomeje kugenda ateza akavuyo gakomeye cyane no witwa Danyogo, yewe na Jean Vital Olega, aba nabo ntago batana uwaka ndetse no kureba ko baganira na Ruvumbu akaba yaguma muri ikipe. Nubwo Ruvumbu ababwira ati ibikinnyi nabonye ahangaha na discipline bafite sinshobora kuba naguma mu ikipe Rayon Sports. Rero kuri iyo nama bakabanzuye ko bagiye gutangira kurambagiza abakinnyi bashya bashobora kuba bakurikiza muri ikipe Rayon Sports. Ku ikubitiro harimo witwa Mushimimana Mohamed, bamaze gutera mu ikipe ya APR Football Club, barimo kwifuza cyane bavuga ati uyu musore yakurikiza muri ikipe. Hari umusore uri mu ikipe ya Bugesera witwa Baka, naye batangiye gutekereza, ndetse n'umudefenseri ukina kuri kabiri witwa Dani uyu w'ikipe ya Bugesera, bose batangiye kugenda babatangira kubatunga agatoki. Ariko bakareba no mu ikipe ya Gasogi United udabu kapiteni wabo witwa Gi, bakaba nawe batangiye kumutekereza kuba yakwerekezamo akaza n'umediateri ukina mu ikipe ya Gorilla bakunda kwita Tarasisi. Muramuzi cyane uyu mugabo, yateye amashoti cyane akomeye atsinda ibitego bikomeye cyane. Na Rayon Sports umwe bakinnyi batangiye kugenda batekerezaho cyane kugira ngo barebe ko bakongera ingufu muri ikipe, kuko ubu ngubu mu nama avuyemo ku mugoroba niyo gutekereza ku bakinnyi bakazoza k'ikipe Rayon Sports. Banateganya kuba bazongeramo n'abanyamahanga, umunyamahanga bumva bashobora kuzagumana mu ikipe Rayon Sports n'umwe rukumbi ni Ruvumbu, abandi bakabagurwa, abitwa ba CDB bagasezererwa, ba Mambote wenda na Mutatu nasubira kuri discipline kuko nayo babona ko amaze kugenda azamura inugu. Izo ni ziva bivugwa mu ikipe ya Rayon Sports Football Club. Mu ikipe ya APR Football Club nayo yatangiye ibiganiro nawe mu bakinnyi bayo kugira ngo igende bongera amasezerano. Kuri ubu abakinnyi benshi barangije amasezerano barimo ba Omborenga Fitina, barimo ba Manzi Thierry, ba Ange Mutsinzi, abarimo kunugwanugwa rero kugira ngo bongere amasezerano, cyane Omborenga umaze iminsi yarabananiye kuko bivugwa ko hari mu biganiro n'ikipe ya Yanga Africans yo mu gihugu cya Tanzania akaba yakwerekezayo. Kuri ubu rero Omborenga ni umubakinnyi umutoza Adili arimo kuvuga ati muri ibyo mwakora cyose Omborenga abasha kuba yakongerera amasezerano muri ikipe ya APR Football Club ndetse na Manzi Thierry. Gusa Manzi Thierry amakuru aturukamo nuko bamwe wenda batabyikoza cyane, we na Bajabel babanje amasezerano safe, nawe agomba kuba yakongera amasezerano. Aba Sore nka Dani Usengimana na waranje amasezerano ni kubye bitaramenyekana niba koko azaguma muri ikipe cyangwa se ashobora kuzaba bamurekura bitewe nuko ekipe izaba yitwaye. Muri abo ngabo rero benshi bunyiriri bagiye baza muri APR barimo bajuma bamwe bashobora kuba barekurwa bakabajya gushaka ahandi amahirwe yabo, ahubwo bashobora kongera amasezerano na witwa Claude ni umugabo akaba yaguma muri ikipe ya APR Football Club. Na abakinnyi benshi rero b'ikipe ya APR barimo ndetse n'umunyezamu wabo Rwabugira Omar bituvuga ko we bashobora kuzaba banatandukana rwose akaba yajya gushakira ubundi buzima ahandi atari muri APR Football Club igomba kuba irangiza ino shampiyona. Ni byinshi bya transferi byatangiye kugenda bivugwa muri APR Football Club, gusa turacyafitiye amakuru y'indi agenda avugwamo cyane, gusa mu minsi itaha tuzaba tuyabyerezaho cyane
kubyerekeye nuko aperi izaba yubaka ndetse nabinugwanugwa dore ko hari ne byinshi biyivugwamo byo kuba yagarura abanyamahanga vubangaha tuzababwira nabo barimo kugenda barimo kuvuga ko bashobora kuba bayijyamo reka rero turekere amakuru yacu twabateguriye kuri uyu munsi kuri M Sports TV mukomeze mukurikirana ibiganiro byacu tuzakomeza kugenda tubaha amakuru agiye atandukanye.